Mbwire ngo ndagira ngo mbwire ngo jyewe umugore wanjye tumaranye imyaka 20 n'umwe urumva yego ndise ibintu byinshi kuva na kera ndise impapuro zitandukanye izo rero nize mu rukiko nta nubwo ari byo mwitangazamo ibyo nkubwira mbifitiye ibimenyetso mbifitiye ibimenyetso kandi bigize bite bifatika nyine umuntu ajya kwiyahura akabanza agahamagara umuntu ngo bajyane icya kabiri icya gatatu icya mbere umuntu ajya kwiyahura agahamagara umunyamakuru umuntu ajya kwiyahura akabanza agahamagara abantu akababwira ko agiye icya kane umuntu ajya kwiyahura yagera aho yiyahurira akabanza kwiyambura imyenda ngo idatoha mba nkubwire ni ibintu byinshi ntabwo ibyo ngibyo wanabivamo kwanza uwo nguwo muzamumenya ntabwo mumuzi gusa nimara gusoza iki kintu imara kwinjiraho kuko nabaye aho ngaho nagira ngo ndi amahoro ubundi njyewe mfite ikibazo ntabizi ndore reka nkubwire ukuntu ibyo bintu bihagaze ukuntu biteye uwo mugore wa Silas umugabo njyewe ninjiye mu rugo rwabo bamaranye igihe hanyuma kubera ko nari inshuti nabo hari ibyo bajyaga bapfa hanyuma hari umugabo bajyaga bapfa yari umurinzi wacu icyo gihe uwo mugabo ibyo ngibyo ni Silas wabivugaga we n'umugore ndetse akanabishyira akambwira ati njye namusabye imbabazi kubera iki atambabarira kandi naramusabye imbabazi Silas asaba imbabazi umugore se umugore ariho ushaka kugaba imbabazi umugabo mbese babaga bapfubiranye akabamucyuriye ako kantu izo mbabazi zari z'iki se byagenze bite uwo mugore yari yarakoze iki uwo mugore yari yarasambanye umugabo twaririmba nawe sibyo reka tugaruke mu kiganiro ngiye mu magambo Silas yanyibwiriye iki kiganiro wenda muze gucisha hagace tuvugana cyagi yarambwiye ati jyewe meze neza na madamu wanjye ameze neza urimo urabyumva arongera aragira ati madamu ndamubaza se ari mu rugo ati ari mu rugo njyewe ndi ku ishuri ivurira Amizero Life Center iri ni rya vuriro rihanga muri indwara zananiranye maze uwaryisunze agacukubiri no guhora agaraguzwa agati n'amagara mu ivurira Amizero Life Center tuvura indwara zitandukanye zirimo indwara zifata igogora indwara zifata ubuhumekero izifata imitsi ndetse n'izindi twabibutsa kandi ko mu ivurira Amizero Life Center tubafitiye na serivisi zitandukanye zirimo aromatherapy ari byo kuvuga ubuvuzi buvurisha impumuro hydrotherapy ari byo kuvuga ubuvuzi buvurisha amazi physiotherapy ndetse na massage ari byo kugorora ingingo ndetse n'ubujyanama ku mirire muri iri vuriro kandi tubafitiye produits zitandukanye nka care solution ku bagabo ndetse na care women ku bagore ni mu gihe kandi muri iri vuriro Amizero Life Center tubafitiye umuti uhangamura amibe nka IB ukeneye serivisi zacu ushobora kudusanga mu mujyi wa Kigali rwagati hafi ya gare ya Kimironko umanutse gato ukase iburyo hafi ya kagari ka Nyagatovu cyangwa mukaduhamagara kuri telefoni igendanwa ariyo 0787 2742 2929 wanaduhamagara kandi kuri 0725 2726 46 ivurira Amizero Life Center igisubizo ku buzima genda savura tsinze icyo ngukundiye uri umuntu umugabo ugenda rwiza kandi urugendo ruhire reka nizere ko mumeze neza cyane abakunzi b'urugendo online tv bari mu bice bitandukanye mu Rwanda no hanze y'u Rwanda ndabasuje cyane nkomeje urugendo rwanjye rwa buri munsi nkomeza ngenda mbabwira ngo abantu badukurikiye muri abagaciro abantu bafata umwanya bakareba ibiganiro byacu Imana igihe umugisha cyane karabo k'Imana umeze neza je vous très bien bari ko bavuga ntago mbizi igifaransa cyanjye ni gikeya je vous très bien yes I la français est très compliqué kara ahandi se umeze neza urashima Imana mbo ndashima Imana meze neza umubiri wose ndetse
no mu rugo tumeze neza madamu n'umugore baraho madamu n'umwana eh madamu n'umwana madamu n'umugore madamu n'umugore none se kara eh ngira ngo noneho ashize igihe kinini noneho mugani nta nta utamuzana umugore kamera oya nabaye mwihoreye abantu bari batuzengereje birwa badutuka ngo ariko ngo izingegera zirirwa zirukanka ku mbuga nkoranyambaga ngo nta bwenge zigira ngo zarasazi ngo mwakuye amaboko mu mufuga mwokarindagira mwo gatebeza ikote birirwaga badutuka ibitutsi bijya ngeze ndavuganire ku uyu mugore mu mukiza aba bantu mbe mwigije hirya nge nsigare mu itangazamakuru kuko genda bimenyereye imijugujugu yabo ndayimenyereye imana izagenda yitukingira ntabwo byoroshye ari igihe abantu badutuka kabona noneho bigeze ahantu habi cyane babanyweye mugo babanyweye za cunga umuntu eh eh hari umuntu kwandikira message ukabona neza neza agufashe yavunira mu mavu nuko bimeze cyane ngira ngo umunsi weje nibwo twakoze ikiganiro na n'umufasha w'umuhanzi Sirasi uzwi cyane nka ibya Yesu ni ku murongo ngira ngo nimwe mu ndirimbo ze zamenyekane cyane ngira ngo umufasha wejo navuga ko yamenye umuceri cyangwa se nizo nkuru ziri kuri social media aho yagarutse ku buryo ku busambanyi bw'umugabo we ngira ngo ubwashize kwakoze ikiganiro muri biravugwa nge na Karabo nabonye ari n'umuntu wigeze kumbwira ngo nyoreze cya kiganiro wakozanye na Karabo ni jewe yavugaga Samu jewe kibamba Karabutaka kizigenza ngira ngo rero nyuma yuko umugore tugize tumukoresha ikiganiro ibyo yavuze Karabo warabyumvise yego bira bintu rwa mugore nk'umuntu uvisha ibintu yavuze ibyo ari byo byose ari ukuntu umuntu azakavuga ukumva yarahuritse pe ari ku rundi ruhande narwo rwaza rukavuga niwa handi hajya humunzane ubu ntibigutangaze Sirasi nawe aje akavuga dore iyi telefone mugiye kuyumviramo iby'amatwi yanyu atarumva. Yego, umuntu bita Karabo rero afite ubwino. Afite ubwino cyangwa se afite uburyo amakuru afite ava hariya mu Bugesera. Umuntu bita Sirasi ubundi musanzwe muziranye? Sirasi ngende rero umodowe. Eh, nabantu batari mutari mubize muyimenye. Nge natangiye umuziki imbere ya Sirasi. Mhm. Mba n'umustar imbere ye. Mhm. Rero mu bantu yafanaga yaramfanaga. Kuko twigeze no gurira ahantu nagiye kuririmba asa nawe nyine yari yaje kurimba ariko akiri upcoming abona abantu bancaga yarambwi na waza kunsuza mu bafana arambwiye ati ndakwemera ndirimbo zawe njya nzikurikira nanjye ndeba ama video yawe so tumenyana ubwo kuvugwa akajya nyihama ni nawe nyihamagarira kenshi ariko naye ndamuhamagara ko nawe yabaye umustari yego kandi yaba atari n'umustari ndahamagara abantu tukaganira b'inshuti zanjye so Sirasi rero ntago umugore we nari muzi nanjye namubonye ejo nibwo wamubonye guna mubonye ariko noneho mbonye ikiganiro arimo arakora ntago byantunguye ariko nanone byanteye akantu kwakoba kuko ari ibintu bikomeye byinshi yavugaga noneho buryo umuntu avuze ibintu nka biriya akagerekaho akantu ko kurira kariya kantu mujye mukitondera gashobora guhisha ibintu byinshi ntago mvuze ko ibyo avuga atari byo ariko umuntu uzajya ahantu no mu rubanza akatangira kurira ebana urwo rubanza uzajya urusengera cyane kugira ngo uwo muntu ataza kugira kuyobya uburari aya rero nkimara kubona kiriya kiganiro nta kirebyo nyine ndakisoza cyose cya nyuze hano ku rugendo Online TV ndavuga ntariko twumvise cyangwa se twumvise uruhande rw'umugore wa Sirasi ariko dukeneye no kumenya no kuvuga ngo uravuga ati ese koko ibyo bamuvugaho rika mbaze Sirasi inshuti yanjye ibi umugore ariko umuvugaho nibyo ariko Sirasi nawe ntago yabyemera kuko urabizi ko ubushize ibyo bintu byigeze kuvugwa ariko Sirasi ntiyagira ibintu ashaka kubivugaho icyo giye inkuru yanyuze kuri rubuga rwo kwa Yongwe yego rwandika kuri Twitter kuri Twitter ubu ngo yisigaye yitwa X the vibe se oya Twitter Twitter nuko ubwo rero ibyo nahamagaye byase ni ku murongo namaze amakuru mbonye ahantu mu gitangazamakuru niyo cyangwa se watandukanye n'umugore wawe nako yaragiye kuyahura ati buretse ibyo nta kintu ushaka kubivugaho
ariko icyo wamenya nuko modamu wanje mu magambo yanyibwiriye sibyo reka tugaruke tugaruke mu kiganiro ngiye mu magambo Silas yanyibwiriye iki kiganiro wenda muze gucisha hagace tuvugana cyagi yarambiye ati jewe meze neza na madamu wanje ameze neza urimo urabyumva arongera aragira ati madamu ndamubaza se ari mu rugo ati ari mu rugo ngiyewe ndi ku ishuri siko yavuze rya shuri madamu we yatubwiraga ejo siko yavuze none mu kiganiro umugore we ejo yakoze yavuze ko Silas yataye urugo afite undi mugore bihabanye nibyo Silas yari yantangarije hano ku rugendo Online TV mu minsi ishize rero ejo nyimara kubona kirya kiganiro nahamagaye Silas Silas arambira ati rero ariko narabandira mubaza nti amakuru arimo aratambuka ku mbuga nkoranyambaga wayo yari yabibonye uyo ngena ndimo kumubaza nimba yabibonye arambira ati nange numvise abantu bambwira ko hari amakuru arimo arasirikira hanze yange ku mugore yankize hanze yamvuze ibintu bitandukanye ariko ntago ndabireba ati ndaje mbirebe arambira ati se nimba wewe wakurikiye yavuze ngo iki ndamusobanurira arambira ati atuzi ko bitangaje aturiya mugore jyewe yigeze kunyibwirira twigeze kugirana ikibazo mu rugo nyuma arambira ngo agiye kunsenya ankire hasi izina ryanjye rirangize urumva niko yambwiye ndamubaza se mwari mupfuye iki ati karabo ibyihorera ibyo mu rugo nibirebire ati nibirebire ibyuriya mugore byo mbikubwiye namahanu namarorerwa ibyo akora ntibibaho ntabwo se ibyo uvuga uri mukuri ati njyewe ndi mukuri namubwirani rero jyewe gerageza unsobanurire muri make ya mupfiki abanza guca hirya ca hino ariko ageza harambira ati intu njyewe mfa n'umugore harimo ko mubana yabyaye harimo abatarabanje batatu mubana batanu hariya mubana barindwi batatu arongera arambira ati nikimenyimenyi kugira ngo mumenye ko uwo mugore abeshya nuko ibyo yababwiye ko ngiyewe nataye urugo ahubwo niwe warutaye ati kandi nimba ibyo ngibyo utari murabyemera neza fata abo banyamakuru bawe muze ahomba mukora inkuru exclusive muze kuri tele mureba aho zaburi nshya yansanze bankamera ko atariho nkiri n'abana atahubwo uriya mugore mwebwe niko yambwiye mugende mumubaze mumusabe ko abereka aho ataha kuko yababwiye yuko nubundi agituye aho ngiyewe natereye urugo kuko avuga ko nataye urugo aho none habantu ngire ngo murimo munasobanukirwa neza arambira ati mwebwe mugende mumubwire abereke aho aba noneho nanjye muze kunye muze mutere kamera homba murebe uvugisha ukuri sibyo arongera arambira ati kandi biriya yavuze ko nsambana njyewe niko yanyibwiriye ati mfite ibipapuro birenga kimwe yandikiwe n'inzego we yanditse ubwe ku giti cye abitegetswe n'inzego zibanze yuko atazongera gusambana umugore wa Silas ngo yiyandikiye impapuro ibyo ni ibintu wenda nge ntarabonera fact ariko nkirimo ndashakisha ariko Silas yambwiye yuko impapuro ari buzinyorere ese ntufite yambwiye ko hari impapuro umugore wa Silas yiyandikiye ubwe inshuro irenze imwe ngo bamufatiye mu cyuho arimo kwinyensebura barimo kumunyensebura nako bya bintu ko numva ari birakomeye
ari hatari birakomeye uvuga ngo Silas nawe yajya afata umugore we asambana inshuro ngirenze imwe je yabimbwiye amajwi uze kuyatangaza y'abantu uyahereza abantu nimba Silas yambeshye nawe ubwo azagira uko yikiranura n'aba bantu niwe wabimbwiye kugitiki arambira ati n'ikimenye imenye uriya mugore bavuga yuko bamfatanye nawe dusambana twinyensebura dutera kabariro twisungana tujaganyurana wowe reka nkuhe nimero ye karabo ndabizi yuko uri umuntu ushakisha makuru kandi ugatanga makuru atari ivumbi wowe ndagira ngo nkwihere nimero z'uyu mugore umwihamagarire umubaze ndagira ngo rero mbere yuko dukina amajwi ya Silas reka tubanze duhamagara uyu mugore bivugwa ko yinyensewe na Silas bisunganye bakihina ahantu mu cyumba bakagira ukuntu bigenza tumuhamagare reka tumuhamagare reka duce impaka reka duce impaka tumuhamagare birakomeye iyo mitsi yanyu mwabasore mwe mujye muyifata muyikomeze ibintu by'imitsi igenda ibarusha imbaraga igenda yikoza hirya hino mukagenda mujaganyurana hirya no hino ntagaribyo reka dukine nakompamagara uyu mugore magari umugore yambwiye ati wowe mbabarira uze kumpamagara mu kiganiro umugabo ataza kubona ibi bintu akanta tabantu barimo abantu barimo barashaka kunsenyera gafite umugabo ukomeye cyane unzuminga cyane mwana abantu batancisha mishisho bakanuka kuko okay etenze gato neho nayinanditseho ndimo ndashaka ibintu bitari byo ndinanditse ibintu bitari byo kuri kwa buri umwe tugashyira ku meza ubundi mukijajingira reka tugende uyu mugore ndimo ndahamagara niwe bivuga ko yasambanye na Silas uyu mugore akabafata niyanga kwitaba ndakina amajwi muraho mwiriwe neza yego yego jahantu hatuje tuvugane gatoya ngire ngo wamenye ubundi mu kiganiro live ku rugendo online tv aho inkuru ya mbere yasohokeye bavuga yuko umugore wa Silas avuga yuko ari wowe yafatanye n'umugabo we ngo murimo gusambana tangariza aba bantu ibi bintu banzu first of all babwire ni wowe cyangwa si wowe uriya mugore yavugaga nza vuga kuko ninge twabanye Kigali yego dusabima iriya nkuru wayibonye wabonye ukuntu uriya mugore yavuze ko ngo wagiye kujya usambana n'umugabo we none ngo ukaba waranatumye batandukana ngo akaba ari na ni we ntandaro ndetse ya byose urabivugaho iki ariko se mwababyeyi nimureke ndabwire umuntu yaba azi neza ko waryamanye n'umugabo we akarenga akakuzira mu bukwe waje mu bukwe bw'undi ninde umugore wa Silas aja mu kirori cyanjye ni nawe wabaye marene wanjye ku munsi w'intuza wo kujya mu rukiko ibyo bintu byabaye ntahamagara abaturanyi habura umuturanyi n'umwe uhamagara ati muze murebe iryo ngufi nta nzego na zimwe zizi icyo kibazo cy'uko bagufatanye na Silas musambana ibyo bintu ntabwo bizwi bizwi hehe koko ubona uriya mugore byaramute yarabitewe n'iki kukubeshyera uriya mugore urabona twarabanye mu rugo abantu babiri babana mu rugo mw'abantu mwari igitsina gore yego ntabwo biba byoroshye mwabanye mu buhe buryo mu rugo mwakodeshaga inzu yadikanyije imiryango byagenze bite kugira ngo mube mubana mwabanye mu buhe buryo ko tutarimo kubisobanukirwa neza uriya mugore twamenyaniye mu Mutara tumaze kumenyanira mu Mutara arangije tubishuti
namenyanye na Silas kubera we. Tumaze kuba inshuti, igihe cyo kwimukira Kigali kigeze, Imana irababwira iti nimusasiga uyu mwana, kuko nari meze nk'umwana mu rugo. Yagiraga ikibazo, yarambwiraga yabagaze i Kigali, yatsikiraga abana nk'abazaga mu rugo, nari meze nk'umwana we pe. Muri make wari inshuti y'uriya mugore wa Silas, ntabwo wari inshuti ya Silas. Twari inshuti njye n'umugore we. Tunaririmbana muri korari imwe. Yemwe, muririmbana? Twararirimbanaga. Nuko twakoranaga umurimo umwe rwose, twararirimbanaga. Hanyuma uriya mugore tuba inshuti, tubaye inshuti, ubwo biba ngombwa ko tuba inshuti nyine. Sindi ukahandi umuntu abwira umwe buri kimwe cyose, buri wese akabwira undi icyo afite. None ibi bintu se byavuye kuki? Ibi bintu byo kuvuga ko usambana n'umugabo we ndetse yanagufashe, wowe ukaba uvuga ko arimo araguhimbira, yabitewe n'iki byavuye kuki? Twe turashaka intandaro y'ibi bintu, ko wumva mwari inshuti, byaje kwangirika gute? Ibi bintu buriya reka mbabwire, umunyarwanda yaciye umugani ngo ngwino tubane niyo ngwino tutongane. Nuko azi Kigali, Imana yaje kumubwira ko tugomba kujyana. Nanjye Imana irabimbwira nge ndabirwanya bitewe n'igihe nari ndimo. Hanyuma rero ndi gusenga, Imana irambwira ngo ninsubi ku rugendo ufite ngo nzahomba. Imbwira ko umugisha wanjye ari hure. Umugisha wawe ko ari uri kwande kwa Silas? Wari uri mu rugendo rwo kubana nabo, kuko Imana yambwiraga ko ishaka kumbana nabo. Buretse gato, uwo mugisha warawubonye se cyangwa nawe wabonye ko mwatandukanye? Kuko n'umugabo mfite twahuriye i Kigali. Wamuhujwe nande? Wowe ari Silas n'umugore we, ninde waguhuje n'umugabo wawe? Nta n'umwe wabigizemo uruhare uretse Imana yonyine. None se waboneye umugisha kwa Silas gute? Kandi mwatandukanye ahubwo noneho mugatandukana, ko ndebe ibyari umugisha bibaye umuvumo, bibaye ibintu. Impamvu mvuga ko nababoneye umugisha, iyo batankundira ngo banza n'i Kigali, ntabwo mba narahuye n'umugabo turi kumwe. Okay. Umugabo wawe rero, reka tubanze turamusuzura, uramukunda cyane ku buryo uvuga uti uyu mugabo ni umunyamugisha? Ndakunda cyane, kuko ni umugabo utansiresa, ni umugabo mbese uhuje n'ibyifuzo byanjye, umugabo umaze amarira narize mu buzima bwanjye. None si ibyo bintu birimo kuvugwa, urimo urabona bitari buze gukoma mu nkokora urugo rwanyu? Abo ndabona umugore wa Silas ashaka kugusenyera. Arashaka kugusenyera gute? Naryamanye n'umugabo we akaza kunshyira mu gikuru. None se ubona nyine yarabitewe ni warunyegere yari we mare kubivuga, yabitewe n'iki? Kari cyo utarimo uradusubiza neza ngo tumenye imvano. Ndatekereza ko ashaka kunshyira mu bibazo byabo nyine, nanjye ngasenyera. Kandi mwari inshuti, none se mwapfuye iki nyine? Biturutse kuki? Biturutse kuki? Biturutse ko yahoraga avuga ibyo bintu mubwira simwe mwenyine. Uretse no mu gace bitangaruye, abantu benshi bazi ko ngo naryamanaga n'umugabo we, nari naramutwaye umugabo. None mwapfuye iki nyine? Urasa ku ntego. Babivugaga bagendeye kuki? Mwe mwapfuye iki? Ibintu by'amatiku mu rugo, mwabantu mwabantu n'abadahuje. Tubwire intandaro yatumye mutandukana kugira ngo abe yakubeshyera. Intandaro y'ibyo byose rero, urabona abantu babana mu rugo, ntabwo niyo wafite ikintu kizashobora kunezeza umuntu muvandi. Iteka niyo ukarabya uri kwiyabonesha ku mugabo we, niyo ugize gutagira ngo ibintu mbese biracitse birayo. Akantu nyamukuru k'intandaro katumye muvugana nabi ni agaki nyine? Niko dushaka kumenya. Mbabwire ngo nahera hehe, nageza hehe? Aho gatekerezeho ako kantu katubwire, niko dushaka. Ako kantu katumye mutandukana kandi mwari abantu mwahujwe n'Imana. Mucecetse mbabwire. Tukigera i Kigali, ikubise rimwe ubwo Silas atubwiye ati nimuze, kuko
ibintu byatangiye. Yego. Muze mbajya mu isoko mujye kureba batembereze. Yego. Bamenyesha ahantu muzajya muhasha. Aha. Yego. Turagenda tujya Nyabugogo. Tugeze muri gara tujyana mu isoko. Epo bitaho niba ari kwa Mutangana. Kwa Mutangana di. Turagenda tugeze urabona Silas ni ubusa. Yego. Uko yatambukaga abantu bose komera Silas we komera Silas we. Tugeze ahantu duhahira abwira umugore ati genda ubaze kiriya gitoki koki. Umugore arangije aramubwira ati gute njya kubaza igitoki ahantu hansi agiye ukakibaza wuhashe. Noneho njyewe mu buryo bwo guhosha nawe ugiye kuzamuka ndababwira ati mureke ujye kubabarisha. Ubwo rero umugore n'umugabo utuntu tuzamukiraho ngaho. None rero naho twahereye kukuri mura uri murabunga reka nongere nkuhamagara ama unity yarashize ariko buvugana nibigenda ndongera nkuhamagara ati abantu bose batambuka ngo dore ngo rashi wiriwe wiriwe abone mbasi gitoki n'umuntu w'umugabo ndi n'umugore mwese byakujeho gute wowe umugore rero nge ndumva ibi narimo arambira ntarimo kubyumva neza reka tu nibyo byiza nyine reka tumuhamagare neza reka tumu reka tumu reka ndayafite ndayafite yes ama unity yarashize reka twagire tumuhamagare reka tumuhamagare adusobanurire neza ibintu umugore wavuga ko gahunda yo kwinyensebura umugore wa Silas ko yamufashe wihangane rero ama unity yaradushiranyeho gatoya nuko wari wigikomeza kutubwira uti baratonganye ahantu runaka babaye nkaho baterana utuntu tw'amagambo ubwo bateraguranya amagambo wowe ubizamo gute umugore aza kwitsibura aragenda yitsibuye asubira inyuma asubira muri gare Nyabugogo mbwira umugabo waretse akibaza tukakigura tukataha umugabo ati nanjye mbivuga tusubira ni ibiki koko duhita dukata natwe twese dusubira inyuma twageze muri gare umugore ndamushaka umugabo yahise yinjira mu modoka arambwira ngo dutahe ndamubwira nti ntabwo ninjira ntabonye mama Paul nashakishije muri gare Nyabugogo ndangije ndamubura ndagenda namusanze hariya baparika moto njye nawe naringeze Nyabugogo ntabwo ibintu bya Kigali mbimenyereye sanga nihahagaze yifashe mu mayungu yifashe nk'ijo n'ibu ya ijagi ijagi nk'uko ijagi bimeze yari yifashe nk'ijagi ibintu birakomeye ndamubwira ibintu bimeze kuko twaye gutya muri uyu mwanya iyo wihanga ndamubwira ngo basi bino dutaha umugabo yinjiye mu modoka ngo dutaha umugore arangije arabyanga naramwingiye umugore aratya muri make byarangiye we na Silas mufasha isafari muragenda kwa na yaramaze kubyanga ndashye subira inyuma mbira Silas ngo umugore wawe yanze ko tutaho ubu turamuka muri Nyabugogo nahangise arambira turira tugende cyangwa nawe niba wasaze nawe tugende ngaho ndangije ko numva mwari mwatonganya ibintu byakomeye eh Silas yakasharira kwageze muri Nyabugogo Silas aririra mu modoka ze cyane rwose mu modoka zitwara abagenzi se buretse gato mwese ubwo abantu bamubonaga ari umustari bavuga ngo iki bari bazi ubwo ntimakeka kako yanyweye umusaturamano ntabwo yariraga byo kubona ni twari tuziranye ikibazo njyewe hari ukuntu umuntu yiyumanganya mu bibazo bye mwese mwese kwa bibonye arimo ararira bwo abandi bo ntibabibonye niba barabibonye ndimbizi hanyuma rero twaratashye tugeze mu rugo hashize nk'amasaha atatu njyewe nari nzi ko uwo mugore adafite n'amafaranga mwe mwaratashye mugera mu rugo umugore yasigaye ngiye kubona mbona umugore araje yaje mana yahereye ku marembo apfukamye asaba umugabo imbabazi yahereye ku marembo apfukamye ese ko namenya amakuru ko ngo Silas ngo yajyaga mukubita mwubikishije inda ngo n'ayandi masiporo atandukanye wasanga ubwo atari we wamubwiye ngo nahere ku irembo mu bikingi by'amarembo apfukamye agere mu rugo
Ese nabyo yije samubwira. Nabyo amubwiye? Ni ubwe kubera uko yako yitwaye nabi. Yaraje zapfukamye. Arangije yinjira mu nzu. Nyuma yaho yaje kuhindukana. Umugore winjiye yapfukamye ubwo ngubwo uwo mugabo ntago ari makarera. Ubwo reka dukomeze ntacyo. Oya twikomereze twikomereze twabyumvise. Hanyuma ubwo mu minsi mike yatangiye mpinduka. Arambwira gute usiganya bugogo. Ukazana n'umugabo wanjye. Icyo nacyo kimbere iki ikibazo. Naho ngaho ibintu byahereye. Akantu kose hoze mu rugo akajya abona ko ndi kwiyamesha ku mugabo we kugira ngo ande. Ariko umugore aravuga ati yaraje agusangana n'umugabo we mu cyumba murimo murisungana mumarana irungu. Arega wa mugabo wereka kubwira ngenda ndasubwiye ngo uriya niba ari umuntu muri iyi si nabonye ugira ibinyoma muriya mugore gusa utamuzi ntabwo wabyemera. Ese reka nkubaza kandi kabazo gatoya. Uwo mugore reka tube tumwihoreho gato. Silas yambwiye ati wowe reka nkuhe nimero z'umugore bavuga ko twaryamanye umubaze umubaze ibyanjye arabizi ibyanjye n'umugore. Kandi mu makuru nzi neza nuko ngo n'umugore wa Silas ngo Silas yamufashe inshuro zirenga imwe asambana ndetse umugore ngo aranandika yanditse impapuro zirenga rumwe avuga ko atazongera gusambana ngo ibyo bintu Silas abifitiye amakuru ngo kandi nawe mu bantu baza amakuru bazi amakuru y'umuryango wabo nyine ngo nawe urimo ibyo bintu hari ikintu biziho ndere nere kakubwira ukuntu ibyo bintu bihagaze ukuntu biteye. Uwo mugore wa Silas umugabo njyewe ninjiye mu rugo rwabo bamaranye igihe hanyuma kubera ko nari inshuti nabo hari ibyo bajyaga bapfa hanyuma hari umugabo bajyaga bapfa yari umurindi wacu icyo gihe uwo mugabo ibyo ngibyo ni Silas wabivugaga we n'umugore umugore ndetse akanabishyira akambwira ati njye namusabye imbabazi kubera iki atambabarira kandi naramusabye imbabazi urumva Silas asaba imbabazi umugore se umugore ari usasugaba imbabazi umugabo mbese babaga bapfubiranye akaba mucyuriye ako kantu. Izo mbabazi zari iziki se byagenze bite? Uwo mugore yari yarakoze iki? Uwo mugore yari yarasambanye abo twaririnda nawe. Kesu. Ngo ngo iki? Buretse buretse niko. Sira umugore wa Silas yari yarasambanye n'umugabo uwo hantu cyane rwose kandi noneho byongeye yari na perezida wa korari kiwe ibyo bintu birangiye nyuma yaho baje guhiga Silas uwo mugabo ahiga Silas ashaka kumwica none si ibyo bintu wowe bifitiye amakuru ufite ibimenyetso bigaragaza ko uwo mugore yasambanye n'uwo muntu cyangwa urimo uramuharabika ibyo bintu babivugaga bombi ndi kumwe nabo mu nzu inde nande njye ubwanjye sinabibonye ntago wabibonye reka nkubwire ntago nabibonye ariko nabanye nabo ibyo bintu bo babivugagaho bari gushaka umugore yarangiza akavuga ati ko namusabye imbabazi akambabarira kubera iki aguma abigarura urumva noneho njyewe ubwanjye ibyonzi ibyonzi nyibwirira ibyuzi ibyo byihore ibyo utazi byihorere mbwira ibyuzi ibyonzi ni ibyo umugabo twasenganye ntuvuga amazina tugiye gusengera iwe umugora tuvama irwaza ajya kuryama mu cyumba cy'uwo mugabo barararanye se nkubwira narabyiboneye hari twagiye kurara yo mu masengesho cyane k'uwo mugabo mwagiye gusenga umugore wa Silas ajya kurarana n'undi mugabo mu cyumba ngo yirwaje ara mu cyumba cy'umugabo ibindi nzi n'undi mugabo twari duturanye baranamupfuye cyane mwese uwo mugabo nta mugore yagiraga yari amufite ariko umugore ntiyari ahari none se
Icyo cyumba uko wumva mwari mwagiye mu masengesho wasanga uwo mugabo wataraje kwirarira ahantu mwari muri uwo mugore akajya kwirarira ku gitanda cy'umugabo. Kwari benshi. Mwari benshi ariko abantu benshi. None se uwo mugabo ufite warabibonye ko yararanye n'uwo mugore? Yajyaga yinyada akagenda bakavugana niba barabikoze ibyo ngibyo ntabwo mbizi. Ibyo nta makuru mbifite. Uretse gato. Umva nkubaze, uwo mugabo yinyabyamaraga nk'iminota ingahe kugira ngo agaruke? Oya, gerageza udusobanurirega abantu bakure mu rujijo bazi ko ubungubu ngo ari wowe washirenye urugo rw'abandi. Uwo mugabo yamaraga igihe kingana iki yagiye kureba uwo mugore wari wirwaje yaryamye mu cyumba? Yaragendaga bakabiyo ngiyo. Bakamara nk'iminota ingahe ugereranyije? Umugabo yaje intambara zavutse ngo kumpamagara ngo ubwire ngo mvugire gutya na gutya ngo ko twari kumwe ntitandika mu rugo rw'umuntu kirako rudasenyuka kuko njyewe kuva na kera sinigeze nifuza ko basenya. Ngaho rero tangariza abantu bari bagukurikiye, gira ikintu ubibwirira kikuri ku mutima kugira ngo nimba koko uriya mugore yarakubeshyeye ugire icyo ubabwira nyine ku byo kubyo ubakure mu rujijo. Ngewe rwose ikintu nabuze. Uriya mugore navugisha ukuri kumuri ku mutima, niba umugabo we hari n'ibyo bapfuye nyuma akaba atabipfuye, ngewe yingarura mu mashi yarampahaje ndiwe Imana irahankura umugabo ubu yishaka kunsenyera. Ikindi niba uruganda ruje mu rugo rwe nahame hamwe arwane ikigabo asenge yarushirigerageza umugore wa tewe nareke ko nyitwaza rwose ambabarire ambabarira nshyire hasi njyewe Imana yantabaye narataganganye ntabwo nshaka kasenye. Oya, ntago gusenya byo ntago twabikwifuriza natwe, niyo mpamvu twaje kugira ngo twumve impande zombi. Ariko mwababyeye reba nk'ejo bundi yaraje arasenga igitondo cya rutura turumbona ngezeho ase kumbwira ibibazo afitanye n'umugabo. Waba yaryamanye n'umugabo akazinduka aje kukubwira ibibazo afitanye n'umugabo? Umva kandi kantu nini bagiye kukubaza. Umva kandi gato. Silas avuga ko umugore wa Silas avuga ko Silas yamutaye, yataye urugo akajyana n'abana bamwe mu bana, ariko Silas wavuga ko we akiri aho bari ahubwo umugore ariwe wataye urugo. Ibyo bintu ubizihe iki? Yewe rero reka nkubwire Silas aracyabaho babaga se bite? Ngewe umugore yambwiye ko Silas abaho babaga wiwe ngo yafashe abana bamwe akabajyana. Inde wajyanye abana? Hari abo umugore yafashe arabajyana abandi abasigira nde Silas. Silas niwe ukiba hahandi babaga n'umugore? Uho niho hari. We nta makuru bifiteho se? Mukorimbwe nanjye ubwo nta makuru mfite sinabibonye kuko njye simperutse iyo ngiyo rwose. Reka rero tugushimire ku makuru duhaye, ubwo abantu nabo baragerageza baragerageza kureba nabo bashyira ibintu mu murongo, n'abanyabwenge baragerageza kwishakira igisubizo. Abantu birurenge naje bambwira baturiya mugore kuri cyuza mubona. Ariko noneho nanjye ndamubonye ngezeza no kwitangaza makuru. Kandi watubwiye ko ari Imana yari yabahuje? Yari yaraduhuje ariko nanjye naje mfite ubwoba. Cyangwa nimba ari umuhanuzi wabibabwiye yaravangiwe? Nimwemera ko abahanuzi bajya bavangirwa se? Ntabwo bavangirwa kuko nyuma yaho naje kubatoroka njya Kibungo ngiye kubaza Imana koko ko ariyo yavuganye nanjye, ndetse irambwira ngo niyo yavuganye nanjye kandi umugisha wanjye. Nimba ari Imana yavuganye nawe rero tuza. Ibyo byose nubwo yavuga ngo icyo akavuga ngo iki ngo kubera iki ntigeze muvira mu rugo, ibyo ngibyo avuga njyewe nabyihanganiraga kuko Imana yari yarambwiye ngo ni ishuri naje. None se reka nkubaze, umugabo wawe wemera yuko yaturutse mu bisubizo by'Imana?
cyane rwose. None se kuri muravuga ngo ufite ikibazo cyo kumugore wa Silas yagusenyera ibyo Imana yubatse ko nta muntu wabisenye ufite ubwoba bw'iki? Ya rusenya buryari ibintu biza bikafunyuzamo numwe yagukamererwa nazo. Aha. Ngaho rero reka tugushimire. Tugushimire cyane kubwa makuru uduhaye ubwo abantu nabo bumvise uruhande rwawe uwavugaga ko yagufashe asambana usambana n'umugabo we. Nizere ko wabakuye mu rujijo ko atari byo ari ikinyoma. Niko watubwiye. Awa namwe murakoze ariko namwe muri abantu kuri umujye mubanza mwishishoze mureba hano ikibazo kiri. Yego. Ngayo nguko. Yee. Ntabwo byoroshye. Gusa umugabo w'uyu mugore nimba dukurikiye rwose ntaze kwirukana uyu mugore ibi bintu ntago wamenye ukuri kwabyo. Ibintu uko bigaragara birimo utuntu tu utamenya ngo nibyo cyangwa sibyo. Ariko ibyo ntago byatuma umugabo yitera yagira asenyuka. Ariko ngira ngo umuntu wese ko numva ninde umvuzera. Ngira ngo umuntu wese uri kubyumva n'umugore ari ku ruhande rwa rw'umugabo rwa Silas. Agora njye amakuru tanze naya confirm ijana ku ijana. Ako ni ukuvuga ngo muri aba bombi abe Silas ab'umugore we nta n'umwe nakeza bose si shyashya. Buri muntu wese yabereye undi ikigusha cyangwa se ikigerageso. Mbo Silas yambwiye yuko ngo agiye kwegeranya amakuru ngo afite ibimenyetso. Mwavuganye? Twavuganye. Ngo azagira gutya rwose abi Uhari ubwo ntago yatuvugishije ubwo abihereza abantu kuri telefone. Se tugerageze tumuvugishe. Ikibazo nuko yambwiye ko adashaka kujya mu itangazamakuru. Kuko ejo naramuvugishije. Njewe yari yambwiye ngo arashaka. We mama umuhamagara umbwiye turi mu kiganiro na Karabo. Ari yifata ntarebe. We muhamagare umubwire uti turi mu kiganiro na Karabo. Twari tumaje kuganira. Nta muriro washize. Muhamagaze yandikamo ni ku murongo. Muhamagaze miyange. Ibya Yesu. Ngira ngo abantu badukurikiye. Nabone n'abantu bakuru. Ariko mfite n'amajwi yo kuri telefone. Yambwiye kese nimba ari yo wenda twaprayinga. Fite amajwi arimo byinshi. Ahubwo kurusha nibyo yawe yakubwira kuri telefone. Aha. Ufite amajwi ya Silas mwaganiriye. Ato. Mwaganiriye ibiki rero? Silas twaganiriye byinshi cyane ambwira ati umugore rwose ibintu arimo aramvugaho ntago ari byo. Ibintu arimo aramvugaho si byo. Arimo aravuga ko ngo ashaka ngo gusenya izina rya reba ahantu handitse ni ku murongo part 1. Atubipureye. Ku murongo sha. Ureba hano handitse part 1. Ya handitse byese ni ku murongo rimwe. Uko tagiye wamamagaraga. Waramamagaye maze kumamagara umaze uko ibintu bimeze. Uko wamamagaye ndi ku ishuri kwanza. Yego warabimbwiye. Wamamagaye ndi ku ishuri. Noneho umbwira ibintu wumvise babivuga. Yewe ukanje nanjye naramuhamagaye niba ugira ngo ndakubeshya ariko ndayifite ndamuhamagara n'ibintu numvise ibiri kuvuga gutya na gutya arambwira ngo ibyo bintu ngo ntabwo azi aho biri ntazi aho byavuye urumva ngo niba hari abana bikoze ngo barege njyewe mudusobanure. Yego ese si rafiki yawe nakaba biterwa n'icyo urabona urakeka ko hari abantu babiri inyuma bagira ngo basenye izina ryawe. Ntabwo namenya ukuntu ibintu bimeze urumva ariko uriya mudamu mureke akore ibyo ashaka urumva. Njyewe ibyanjye bifite umurongo bigomba kugenderaho atari n'uwo kwanza. Njyewe ikibazo byanteye kandi nawe icyo kibazo wacyumva. Oya urabona uririmba urumva nyine uri kunyumva icyo naba nkwacyo nta muntu muri iki gihugu ugomba kugira akarengane ibyo birumvikana imbere y'Imana nta muntu ugira akarengane kuba ndirimba gospel ntabwo ndi uwo gupfa cyangwa ngo nicwe cyangwa ngo manyorwe birumvikana
urumva bro iri foke usinya rumuntu ngira ngo kwa turi kuvuga kuri nzabirinda ni naho namusanze ku rusengero rwe ari mwivuga butumwa ariko icyo gihe ndakubwiza ukuri ko Silas ndirimbo ze zarishimwe cyane abantu baratura abantu batanga ibya 10 abantu bashima imana barabohoka cyari cyane ubuhamya byira ngo ikiganiro ndi kukireba amubuhamya gukunda impamva ririmba iriyanjyana iri mu njyaru wari uko yakunze kunywa kanyanga cyane kiba mu mutara nuko yako yabaga yibereye kutubari abantu barabiza utubari two mu cyaro n'utubari tuba twicurangira injyaruwa n'uwinjira kutubari mu tubari two mu cyaro uzasangamo injyaruwa inkongomani indirimbo za bakamiliyoni usangayo indirimbo za Tewo bose babireba buriya Tewo ivuga butumwa rye rya satu yahantu henshi cyane usangemo na Silas nyine ziraze bya Yesu no ku murongo nazo zibaziriyo cyane ambwira ko ariho inspiration yavuyeyo kugira ngo ahimbe muri iri yanjyana avuga ati nk'umuntu ugiye gukorera Imana nirirwaga gutubari injyaruwa niyo njyana nakundaga usanga ndi kuyibyina mu tubari reka noneho nubundi nkomeze kuyikunda ariko nyishyire mu ndirimbo zo guhimbaza Imana ngira ngo Silas ibi bintu bimuvuzweho bwa mbere twamukoze ikiganiro abaravuga ati ni ibihuha ariko urumva nubundi no kuvuga ngo ni bya yindi tujya tuvuga ngo kandi uri vugira ubusa ku musozi ku gasozi byarangiye umugore ibintu bigiye hanze batandukanye ibi ntabwo ndi guhamya neza ko ibintu byose umugore yavuze ari ukuri kuko nabashaka kubasize nk'amarangamutima akanabeshya ariko nta nubwo nakicira mvuge ngo Silas ngo ntasambana n'umuntu yasambana cyangwa se yarabikoze yagiye mu ntege ahubwo kara ngira ngo wenda aya bantu turaza kumvisha ibyo mwaganiriye na Silas demo na Silas nashaka umugore we bira ni ikibazo cyoroshye umuntu mwabyaranye mwabanye imyaka 21 ubumwe mukarara mwambaye ubusa mwembi mukabyarana umwana wa buri iyo myaka none n'andi babatangiye kuvuga ngo umugore n'umugabo baba basa kandi ikibazo ikibazo usanga muri kugenda musa kubera guhuza amaraso cyane umva ikibazo kiri muri bibi bano bantu benshi impamvu navuze ngingo z'abakozi b'Imana zirimo ibibazo suko ari bose kuko ukorera Imana by'ukuri ntago rugo rwe rwagira ikibazo yego bano bantu benshi bitwa ngo na abastari bo mwiyobokamana abenshi ntiwapfa kumuhamagara ngo upfe kumubona mu buzima busanzwe ngo muyire inama baba ari busy ningo zabo yo zirimo ibibazo ukabimenya wenda mbere yuko nabo unuwo babana bishyira hanze uramuhamagara ntupfe no kumubona nk'ubu nka Silas bino bintu iyaza kutubwira kare tukamugira inama y'ikintu yitwara muri iki kibazo njewe none nashidutse umugore wakizanze ibintu gusa n'umugore we sinshima bino bintu yagukize none se Silas arakubwira ati umugore ni wataye urugo ngende mu rugo rwose muzaze murebe umugore akakubwira ati yaradutaye yagiye Kigali yatubwira ko agiye kwiga kumbi yibereye na n'umutoto nibiki ibyo bintu byose rero nta muntu uzukura ari ukuye oya gushyira na hanze nibibi gushyira na hanze umuntu mwabyaranye buriya birata ntago byantungura kubona Diane wa Vitali yaza kuri social media kuko ntabwo icyambere cyo amezi angahe bari bamaranye na Vitali nta n'umwana bafitanye reka nkwere nakira igikomeye kirimo ariko urebe abana barindwi reka tuvugishe kuri imyaka 20 n'umubara n'umuntu mufite ibyo mwanyuranye mu mwaraburaye mwarabwiriwe mwagiye mwivuga butumwa mwagiye he mwarajyanye umwe yakosheje undi mwarababariranye uwo muntu ariko Sorry Sam reka nkubwire kandi iki kintu ngiye kukubwira ucyumve neza umuntu ugukunda yakwishimira niyo mwapfa ikintu runaka mugatandukana yakwishimira kuguteza abantu agabibaho yewe rero mba mbona urukundo rw'iyi minsi ruragerwa ku mashyi ku bantu benshi urwo ntarwo ngira ngo mushuti wacu nawe yagarutsemo bamuvuzeho ngo ko uriya mugore yavuze ko plaisir eh amugore yavuze ko ngo plaisir ngo yabariye miliyoni 11 ngo zo gufasha plaisir miliyoni 11 ariko plaisir bagize ba plaisir abantu bamurebyeho ko bashobora kuba ashobora kuba afite ikibazo ntacyo umva nkubwire ari mu ntambara buretse wivuga ngo ari mu ntambara ashaba eh
Barana hari ngo baramutenze. Bararwanya umuko ni. Simeruka bavuga ngo bagiye ngo baramutenze. I don't know sibizi gusa nimba ari mu ntambara imana imurwanirire. Ibyo ngewe umva nkubwire. Umuntu abantu siwe bavuze ngo ntandi urivugira ubusa ku musozi. Umuntu nimba abantu babivuze umwe, babiri, batatu, bane, batanu. Runaka yarandiye, runaka yarandiye, runaka yarandiye. Wai kuki abantu mutumva icyo kintu ahubwo mugakomeza kuvuga eh ni umukozi w'Imana yoni simushinjije ariko ibintu hashobora kuba uyu muntu nawe afite ikibazo kuko nimba bamuvuga kuki ataza kubivuguruza ariko amwanya yabona amwanya yabona eh sawa ubwo nta ukiretse ubwo ataza bamuzamuye abaribo eh ukiretse ataza gaciro kumufana kuko ibi bintu bikomeza kuvugwa n'abanderega nuko byaje bade kwavuga runaka aka kantu ati oya ati ariko nge mfite makuru shari umuntu ugiye kuzajya hanze mu muri iminsi keretse niba mugira akabanga arundi muhanzi w'igikomerezwa muri gospel ta makuru ko arimo kwibeta sinje mbabwira ibintu mukajya ndabeshya mukaza gushituka byagiye hanze uwo muhanzi amakuru yangezeho nabwiwe n'umunyamakuru inyuma ya kamera yambwiye ko uwo muhanzi inywera kandi kandi ni inshuti sinshatse kumuvuga ariko bahanze mukora gospel mwisubiro nimba mwariyemeje gukora gospel nimukorere imana byanyabye nimba mushaka gukora indirimbo sisi okay nimuzikore wenda menye ngo nimuvangure ibyo kunywa ariko nimba ukora gospel yikore neza muze mukora ibinyafu mukora iby'inyuma iby'imbere byose ubundi mureke abakorera imana mureke umugani wazi igihe n'ucuti n'uvuga ati nagwaramya ngugiye no mungutiya sibyo umuntu akaba ari icyamamare muri gospel haka kibeta kajya hana kanwa kajya shagewe rero iki bintu byarananshanze kara reka dusoze reka ngushimire ku mwanya waduhaye wawe reka mbanze na mamaze reka na mamaze cano yitwa Stone Monde Stone TV abantu mugende mu joining ni cano ndimo nda hosting abantu ndimo ndakoraho ibiganiro mukore subscribe mukoreshe ya ikindi mujye kuri televiziyo y'umugabo witwa Tarsis ni televiziyo yitwa Tarsis Hope Ministry TV naho mu mukore subscribe ni televiziyo njya nkunda kujya gukora hi Burundi wabwiye abantu ariko bakajya no gukora kuri bakore subscribe no kuri channel ya Jerry Jerry yirango ni channel Jerry cameraman w'urugendo online TV ya Rwanda Gospel Show nziza cyane iri acha n'irimo irabikora itavangiye ni gospel itavangiye eh yitwa Gospel Rwanda Gospel Rwanda eh Gospel Rwanda Gospel Show Rwanda Gospel Show hey ni televiziyo ya Jerry Jerry rwose ni umusore mwiza cyane kandi abantu mutamuza bari inyuma ya kamera cyane abakobwa mukeneye umusore mwiza umusore ufite igikundiro umusore utajya mu bintu byo kujaganyurana umusore utagenda imitsi yareze ipantaro wenda guturika mugende mu mpamagare kuri 0786855784 mbare mbahereze Jerry ubundi bigende ariko ndarebamo umukobwa umwe nawe mwiza witonda saba murakoze cyane yego adanye mukorana byumuje cyane wanje ni mukuru cyane muretse nze mukwereke noneho yigize ariko ngo barasa na pastor Teoje wanje ni mukuru barasa abanyamakuru rega baba bashushya babashushya abanyamakuru baba bashaka ni inkuru tara baba pastor Teoje ni nyabanya una iri amga subuza igenzo nuri ya mutoni wa pastor Teoje Yambutu kibazo nibakure kuzisobanura. Bande kazisobanura. Nzavuga ni nge Pastor Claude yaraje antunga kamera ntabizi amajwi ayashyira hanze. Sama gake. Kwari ko mpamagara se. Halo. Halo. Wee. Eh. Alo? Alo? Ale gushaka kutwikomoza. Ya sinzi ari. Dore wa mwana wa muneze. Ese murarebe ura mwana hari aho basuye. Ari kumwe na nyirako. Wawe mukuru. Uwanje mukuru ni inkumi. Yaranade ehe. Wetse nje mubere kari kwa mafoto yako no cheka nimba na yasi. Nige navuze ngo iza kuvugura mu kuri bari kugenda. Ndabeshya. No, no, reba wewe ugiye no gutanga ikiganiro kwa Yongwe. Yongwe iri yancanjwa. Ariko Yongwe sinzi. Yongwe sinzi kina fara Pastor Claude. Pastor Claude Yongwe sinzi kintu bapfa harimo nundi nabonye waje ntazi uko yitwa. Sinzi kintu bapfa n'uramo Pastor Théogène.
niba abantu bamusebya nabo bavuga mabikuri mbuza amafoto ya nunukaye ndarusha kureba yura mwana we mukuru ako ndazuko abeshyaga bikagaragara Naje ndabugane se bari abanyamakuru byibuze baguwa mucerukira abana bawe ra magarara hari n'ubuse wa muramukazi we yarasha bibara hano ku Rwanda mureke tete twatukane kandi kuri amwe arasumuga ngo bayirukane ngo neza rase namukira ka akamenya bamaze yumuze azira ndomunda kunakinya bazo mureke tete twaratukane Tereka kan kata punya pula.
Urachalimo. Na ufite. Wose yakwanu wa. No mu ngengo mukore.